bakomeje kugubwa neza abakunzi ba Hot 250 by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro cyo guteka cyane no gutegura amafunguro atandukanye nitwa Isabelle Sengimana mbaye ikaze mu kiganiro cya none aho tugiye kurebera hamwe uburyo bateka isambusa z'inyama hari benshi bagiye banyereka uburyo bateguye isambusa z'ibirayi mbona uko babikoze nyine ibintu byabaguye no gukora urupapuro rwo gukora isambusa uyu munsi rero ndagusaba kugira ngo ukurikire video kugiye kuva itangira kugera irangiye kugira ngo urebe uburyo bwiza wakoramo isambusa z'inyama ubundi zikagenda neza cyane. Aha, mbere yo gutangira iki kiganiro cyo guteka reka nkwibutse ko isabune nziza ari isabune Furaha. Uyu ni umuti w'isabune Furaha reka nkubwire ko ndayikoresha njye n'umuryango wanjye ndetse na bagenzi banjye n'abaturanyi banjye n'undi wese rero mushishikariza gukoresha isabune ya Furaha haba mu kumesa mu gukaraba ni isabune nziza kandi idufasha mu gukuraho imyanda haba mu myenda ndetse no ku mubiri ndetse ikaba isabune nini nk'uko mubona ni umuti munini urabyibushye kandi isabune itinda gushira niba rero ukeneye isabune Furaha ndagusabye ngo ugane mu mujyi wa Kigali hariya ho Creamwear ikorera I Kigali ubundi uze kwerisha isabune nziza ushaka kurangura uzambwira kugira ngo nkurangire uburyo amasabune azajya kugeraho ikindi kandi n'ujya kuri butike ugiye kugura cyangwa ahandi hose gura iyi sabune yitwa Furaha. Aha dutangiye rero ifunguro ryacu rya none nababwiye ko tugiye gutegura isambusa z'inyama mu gutegura isambusa z'inyama rero hari ibikoresho kanda kuri subscribe niba utarabikora icya mbere dukenera kuko ni isambusa z'inyama inyama nizo z'ibanze inyama dukoresha ni inyama ziseye cyangwa se viande hashe inyama ziseye zaciye muri pasuari turakenera igitunguru gitukura bivuze kuryoshya za nyama zacu turakenera kandi poiro n'igitunguru ariko cyo mu bwoko bwa poiro turakenera poivro ndetse turakenera n'urusenda ibi ni ibirungo turibuze kwifashisha dutegura ziriya nyama kugira ngo nuzijya wumve nyine ziryoshye ubundi isambusa kugira ngo iryohe iryoshywa n'ibyo birungo washyizemo n'uru ruvange twashyizemo hanyuma rero dufite umunyu dufite n'ifarini nk'uko mubibona dufite ifarini n'umunyu ibi nibyo tugiye kwifashisha dukora isambusa zacu z'inyama ikindi tuza gukenera ni amavuta yo kuziteka hanyuma rero mbaye karibu mu gikoni kugira ngo mbanze mbereke uburyo inyama cyangwa se izi nyama ziseye zibanza gutunganywa kugira ngo tuze kuzishyira mu isambusa neza niba utarubize nawe ujye ubikora gutya kugira ngo isambusa zawe wateguye ziryohe neza cyane mu gikoni rero isafuriya wayiteguye yumutse imaze kumuka za nyama tuzishyiramo mu rugo nyama urazitogosa zamara gutogota hanyuma ukazisya zahiye nabyo ni uburyo bwiza bworoshye ariko kubera ko dukoresheje izi viande hashe zidahiye turabanza tuzikarange kuzikaranga rero ni uburyo ukoresha uravanga kugeza igihe zahiye ubonye ko zahinduriye ibara ndetse zagiye zitandukana zisa nkaho zibaze nk'uko mubona zatangiye kubikora bakomeza bakagaragura za nyama babona ko pakune nakubwiraga zibara ndetse zigahindura ibara ryabashye hariho n'igihe cyo gushyiramo bya birungo nta n'igihe cyo gushyiramo bya birungo izi nyama nta mavuta ushyiramo nabonye ko nahise zishyira mu isafuriya nazo ubwabo zirega zifitiye amavuta hanyuma turashyiramo akunyu uko duheraho akonyine gakozeho zino nyama akakarahagije vange tunguru tw'umutuku ubundi ibi birungo nibyo biryoshya inyama ikaza n'isambusa iryoshye izi ni poivro ndetse dufite na poivro hari ibindi birungo by'amafu bijyamo ariko ndagira nkubwire ko byo utabifite rwose ntabwo ari ngombwa nanjye murabona ko isambusa ngiye gukora ntabyo nshyizemo harimo bya birungo by'umwimerere
ufite ibirungo by'amafu nka poivre noir cyangwa se black pepper ufite nka tangawizi ifu wayishyiramo ariko reka ngiye nkwereka uburyo wakora isambuza ziryoshye nta rusende rero kubera ko nashaka ngiye kuza kurukoraho ndarushyiramo gutya n'uruza gushya ndaruvanga n'izi nyama kugeza igihe ibirungo bihiye n'inyama zihiye neza ubundi tukajya gutegura pate yo gukora za sambusa zacu z'inyama aha inyama zacu twamaze kuzikaranga sahiye tugiye gukurikizaho uburyo bwo gukora pate ikintu cyakigora abantu benshi pate y'isambusa igomba kuba ikomeye dufite icyo dukongeramo dufite amavuta ndazikubereka icyaza kumara dufite ifarini dufite amazi dufite ndetse n'umunyu agafayini nakizana ku ruhande murakabona turibaze ko kifashisha dukaraga cyangwa se tugira ngo ya kwa rupapuro rwacu ruboneke neza nyuma fata ifarini ibanze mu byo tugiye gukongeramo nurangiza shyiramo akunyu gake ni ukugira ngo na yasambusa nyine uyirye kajyaga uko inyuma umva nako karyohereye ubundi umunyu ubishatse ntiwawushyiramo hanyuma tugiye no gushyiramo amazi hano ni byiza kuba karagiye intoki n'amazi meza n'isabune nakurangiye isabune ya furaha kuko niyo tugiye gukondesha ndavuga intoki kuko zirasa neza gukondera pate y'isambusa bisaba gukomeza kwitonda kugira ngo pate itaza kuba ikomeye cyane cyangwa se ngo ibe yoroshye niyo mpamvu ugomba kuyiponda ukoresheje intoki kuko mu ntoki ubu byumva ahantu pate igeze ikomera cyangwa se yoroha amazi dukoresha ni amazi asanzwe amazi akonje ntabwo ari akasuyase nta kindi kintu twashyizemo uraponda kugeza igihe pate inoze ubona ko nyine ikomeye nyamwagize umwana pate twakuzeho umukati niko igomba kuba ikomeye ikomeza kugufataho hari abantu bagiye babimbaza iyo bigufataho gutya hari igihe wenda ifarini washyizemo nkeya cyangwa se wabona bikomeza kugufataho cyane ukaba washyiramo utuvuta dukeya kugira ngo pate ikurekure pate igufataho ni uko uba utayinogeje bitaranoga ni byiza rero kubanza ukayinoza pate rero igiye kunoga niyo mpamvu twimukiye ku meza kugira ngo tubone uko tuza kuyikaraga mba nkoze pate ntoya kugira ngo bitaza kubatindira ubundi ni uburyo nyine bwo kubigisha cyangwa se kubaha urugero uba ushaka gukora amasambusa menshi wakora pate iruta iyi ngiyi pate nini hanyuma rero tugiye gukora impapuro impapuro ziri buze kujyamo za sambusa za nyama ko ntangiye kuvugishwa ubwo biri hafi gutungana genda ukata akabumbi aha biterwa n'isambusa yifuza gukora ushaka gukora ntoya ukata akabumbe gatoya ushaka gukora nini ukata ikibumbe kinini aka kavamo isambusa enye ziriya sambusa za mpande eshatu ukata tubumbe kamwe ugenda ugatunganya neza ku buryo kaba uruziga yego ntabwo karatungana kugira ngo pate itaza gufata ku meza kubwiye ko rwose ibintu biba byoroshye ahubwo akenshi nuko tutazi kubikora ugasanga umuntu rwose yavuze ati amasambusa amasambusa nyamara wabasha kuyikorera dufite rero icupa mu buryo bworoheje gusa ubashije kugura ruro ni akandi gakoresho kabajije mu giti gakaraga neza isambusa ariko ndagira nkwereka ko ufite n'icupa rwose wazikaraga kandi zikaba nziza zikaryoha gukora amasambusa ntabwo uhita ufata urupapuro rwose ngo uhite ururambura byajya bigutinza mu kujya kuzotsa cyangwa kuzibabura byagutinze ahubwo turaza kuzigerekeranya ari nyinshi tuzitekere rimwe aka rero karahagije karagakantu kangana gutya ndaza kwereka uburyo ziza kuba nini ugashyira ku ruhande ugakurikizaho akandi
kabombi nakugakaraga kugenda uringaniza nibize gusombana. Yemana twamaze gukaraga mapuro zacu ariko ntabwo turazibona neza uko tubyifuza ahubwo tugiye kuzitegura zose twazihaye ingero zimwe cyangwa siporo imwe ya mavuta turasigaho hejuru y'urupapuro. Iyi ni tekinike yo kugira ngo ukore impapuro nyinshi bitakugoye byiyenda wotsa wotsa rumwe ahubwo hano wotsa impapuro nyinshi zigerekeranye kandi nzize kugira ikibazo na gito zihura nazo. Iyo umaze gusiga amavuta gutya ugerekaho urundi rupapuro ukaringaniza. Ni byiza ko uba ufite forume nyine bingana bigahura gutya ukongera ugasigaho amavuta ukoresheje intoki wabanje rwose ukara mbere yo gutangira kano kazi ko gukora isambusa ugasigaho warangiza ukagerekaho urundi gutyo gutyo urangije nyine kuzigerekeranya izo ugiye gutegura hejuru ntabwo uhasiga ahubwo ugenda uhuza impande zose kugira ngo ataza kugira urusumbu rundi rugashya nabi cyangwa se rugashya mbere y'izindi. Genda ukoresheje rwose intoki urabona ko impapuro zacu ntabwo zisumbana mbese ziraringaniye. Aha rero ufata ka gafu noneho tugiye gukora urupapuro tururambure neza uko twifuza tururambure uko twifuza ku isabune isabune furaha ubwo yangiyemo nyine isambusa yacu ko iza kuba imeze. Iyo wifuza amasambusa manini urarukaraga nyine urupapuro rukaba runini rwose ukaza kurugatama udusambusa tune. Iyi ni tekinike igora abantu benshi ariko ngira ngo uyu munsi noneho ndabisobanuye neza nta muntu bizongera kugora ngo mbone urupapuro yakoze rw'isambusa rumeze nabi rurasa nabi. Oya, ugomba gukora neza rwose ibintu bimeze neza ibintu biri simati nta mpamvu yo kujya guhahira kure. Rimwe na rimwe ukagura isambusa imaze nk'icyumweru iteguye rimwe na rimwe ukagura isambusa inyamutizeye. Tugomba kwiga guteka tugomba kwiga gutegura ibintu twagakwiriye kujya kugura kugira ngo twizere ubuziranenge bw'ibyo tugura ubuzima bwacu twe kubushyira mu kaga. Ahangaha rero urambura urupapuro bitewe n'ipanu ugiye gutekaho bitewe n'isafuriya ugiye gutekaho. Abantu basetse bumvise navuze isafuriya yego uyu munsi turakoresha isafuriya kugira ngo nkwereke kuri wowe muturage cyangwa se wibereye hano iwacu mu cyaro uvuga uti se ko nta panu mfite buriya ziriya mpapuro nabasha kuzibabura. Birakunda rwose ugiye kubibona ukuntu wakoresha isafuriya ugakora urupapuro rwiza rw'isambusa. Ibi birahagije iyo tugiye gukurikizaho tugiye kubabura impapuro zacu dukoresheje isafuriya. Nyuma turasiromutse turasigamo amavuta yo kuza guhisha za mpapuro. Ntabwo agomba kuba ari amavuta menshi ni amavuta agira ngo za mpapuro zitaza gufata nyine mu isafuriya hasi. Iyo ufite akaroso kabugenewe ni ko ukoresha ariko utagafite ntacyakubuza kwirira isambusa kandi isambusa imeze neza. Ni amavuta usiga mu ndiba kugira ngo urupapuro rutaza gufatamo warangiza ugacana. Cana ukareka isafuriya yacu igashyuha. Ngenza nakoresheje tekinike y'isafuriya kugira ngo nkwereke ko nawe ufite isafuriya bitakubuza gukora isambusa yawe kandi ikaze imeze neza. Iyo rero isafuriya imaze gushyuha fata za mpapuro ukazirangizamo witonze. Urabona ko rero ugerageza gukora forume iza gukwira muri ya safuriya kugira ngo impapuro zacu zitaza gupfa.
tegereza hari ukuntu urupapuro iyo rutangiye gushya munsi ruzamuka bizamuka ukabibona kugira ngo hano watangiye kubibona twatangiye kuzamuka igihe cyo kukubwira ko ugomba gusaraga azamuka neza uko hasi papuro rwo hasi rero ukareba uko rwahiye gutya nyuma ukarutandukanya n'izindi witonze ndaseka uru ni urwa nyuma ubu rwamaze gushya kazina nari kukarwarura tuzatunganye reka mberekere kuri izi ngizi uburyo bakora isambusa neza kagatire n'akantu bakatiraho kugira ngo hinsha neza urapimiranya gutya warangiza bagatamo kabiri kabiri rwose ibipande bingana maze ugatamo kabiri urugura ukarenganizaho gutya amakinga ashobora kuba ahantu hasi wazikase zose yego warangiza icyo ukurikizaho ukongera ugakatamo kabiri wamaze kubona ko ziringaniye neza ubu kuko bakata impapuro zo gukoreramo isambusa ubu ngubu aha ngaha haraza kuvamo isambusa enye umunani ubu tugiye gukurikizaho isomo ryo kwiga uburyo bazinga isambusa impapuro urazifite bitewe n'izo wifuza gukora kuzinga isambusa dufite n'impapuro tugiye gukora kore yo kuza gufatisha za sambusa zacu kore uburyo bayikora ufata agafarini gake ugashyiramo amazi akonje ugakoroga ku buryo ubona ko bayita kore ibi bigomba kubifasha nyine kugira ngo ifatishe za sambusa zacu ugakoroga ukoresheje intoki kubona kore yawe rero ukurikizaho kuzinga isambusa uburyo isambusa zizingwa rero dufite aka ngaka ni mpande eshatu murakabona gira gutya uruhande rumwe ukunkunje ifite mpande eshatu gira gutya hanyuma usige we yakore witonze ni ukugira ngo sambusa yacu itaza gufatanuka amavuta akinjiramo ukarya isambusa irimo amavuta menshi wabonye uburyo ngashyizeho ni ukugafata gutya ukagashyiraho neza hano hasi harafunze ukongera ugakoresha intoki ugakanda nabibonye aha rero tugiye gushyiramo inyama wakoze isambusa ugiye kwirira nta mpamvu yo kwisondeka ku nyama ushyiramo ku buryo aha hantu ubona twakoze wuzuramo inyama ubona ko ari isambusa rwose iza kuba imeze neza hanyuma reba gira gutya se nk'uzikanda gira ngo muzazibona isambusa mubona zibyimbye nyine zihita zigaragaza ko harimo inyama nyinshi uku ngo hano usigeho kore kore hose kuri uru rupapuro rwo hejuru ku buryo rutaza gufatanuka ngo inyama zacu zijye mu mavuta cyangwa se amavuta yinjire mu isambusa twakoze gerageza impande zose uko ari eshatu uzifunge ntihagire uruhande na rumwe ruza kuboneka amakenge kuko inyama zacu zavamo cyangwa se amavuta akinjira mu isambusa iyi ni isambusa imwe tumaze gukora yandika igikoresho cyabugenewe ujye ruzinga indi
Sambusa zacu rero murabona ko zamaze gutunganya na twamaze kuzizinga kandi zizinze neza ngira ngo rwose uyibona urabona ko ari sambusa iza kuba iryoshye irimo inyama zihagije kandi bikoreye urupapuro rumeze neza cyane ntuzongere guhendwa cyangwa se ngo urye ibintu utishimiye kora sambusa kuri ubu buryo nkweretse urebe video uyirangize kugira ngo uzabikore bigende neza utazagenda neza usambaza nta kibazo hanyuma tugiye guteka rero isambusa zacu bageze mu gikoni rero twafize amavuta menshi kuziko sambusa ziteka n'amavuta nkayo watekamo ifiriti hanyuma iyo amase gushya turashyiramo za sambusa zacu twateguye abona ko kubera ko ziba zifunze nta n'imwe yakwifungura ngo inyama zibe zatakara mu mavuta cyangwa se amavuta abe yakwinjiramo imbere mu isambusa ukizishyiramo kubera ko amavuta aba yahiye ni byiza kuyihindura kugira ngo zitaza gushirira bitewe n'uko rwa rupapuro tuba twabanje kurubahura cyangwa kugotsa biza rero kuhita utangira guhindura isambusa ugategereza igihe ziri buze guhindurira ibara ndetse ukubitaho ifoto ukumva ko za sambusa zihiye ndetse zikomeye ugacunga za sambusa urabona ko zahinduye ibara ndetse ugakoraho ukumva zirakomeye sambusa ziraba zahiye ziriho murabona ko zamaze gushya zahiye urazirya ukiruka iminwa urazibona ukuntu zimeze neza urebye neza urebyemo neza imbere za nyama waba uzibona niyo mpamvu yo kurya rwose isambusa itabyibushye isambusa itarimo inyama zihagije kandi murabona ko yumutse neza komeza kuziteka kugeza zazi nitwakoze zose zihiye isambusa zacu rero zamaze gutungana isambusa zahiye zisa neza gahunda ni ukuzirya rero twumva uko isambusa zacu zimeze ukuntu mbeshya rwose kandi nako uburyo bumeze nuko rero bategura isambusa z'inyama isambusa zirimo inyama isambusa zitaguye gutegura nyamara tekinike akaba ariyo yakugoye kugira ngo wirire neza nkuko mubibona ndabashimiye cyane mwese twabanye muri iki kiganiro cyo guteka isambusa reka nizere ko tuzasubira mu biganiro by'ubutaha kandi niba utarakora subscribe ikandi kuko mfite twiza twinshi turi imbere nzangenda mbagezaho nitwa Isabelle Dusengimana ndagushimiye cyane kandi nkwifurije kugubwa neza